Intangiriro igice cya 19. Sodoma irimbuka, Loti akarokoka. Ba bamarayika uko ari babiri bagera i Sodoma nimugoroba. Loti yari yicaye ku irembo ry'umugi. Loti ngo ababone arahaguruka, arabasanganira, arapfukama yubika umutwe ku butaka. Nuko aravuga ati: "Ndabinginze ba databuja, nimwinjire mu nzu y'umugaragu wanyu, mwoge ibirenge, murare, maze ejo muzazinduke mukomeze urugendo rwanyu." Baramubwira bati: "Oya, turarara hariya ku irembo." Arakomeza arabahata, baremera bajya iwe, binjira mu nzu. Abategurira ibyo kurya, abatekeshereza utugati tudasembuye, bararya. Babaye batararyama, baterwa n'abagabo bo muri uwo mujyi wa Sodoma, kuva ku muto kugeza ku musaza, mbese abaturage bose, inzu barayigota. Nuko bahamagara Loti bati: "Abo bagabo baje iwawe iri joro bari hehe? Batuzanire tubishimisheho." Loti arasohoka asiga akinze. Arababwira ati: "Bavandimwe, ndabibasabye mwikora ishyano. Dore mfite abakobwa babiri b'isugi, ngiye ahubwo kuba ari bo mbaha mubakoresha icyo mushaka. Naho bariya bagabo ntimugire icyo mubatwara, kuko ari abashitsi banjye." Baramusubiza bati: "Hoshi igirayo." Barabwirana bati: "Uyu nguyu asuhukiye ino vuba, none dore arigira umucamanza. Turaza kumugira nabi kurusha uko twari kuyigirira abo bantu." Loti baramuhirika, begera urugi ngo barumene. Ariko ba bagabo babiri bakingira Loti amaboko yabo, bamugarura mu nzu barafunga. Naho ya mbaga yari hanze ku muryango w'inzu, babahuma amaso kuva ku muto kugeza ku mukuru, ntibashobora kumenya aho umuryango uherereye. Abo bagabo babaza Loti bati: "Hari abandi bantu bawe bari hano? Hari umukwe, hari abahungu cyangwa abakobwa bawe? Abo ufite mu mujyi bose uhabakure. Tugiye kuharimbura, kuko induru iterwa na Sodoma ari ndende imbere y'Uhoraho, none yatwohereje ngo tubarimbure." Loti niko gusohoka abwira abakwe be yari kuzashyingira abakobwa bati: "Nimuhaguruke muve aha hantu, kuko Uhoraho agiye kuhasenya." Ariko abakwe be bakabona ko ari amashyengo. Umuseke ukebye abamarayika batota Loti bati: "Haguruka n'umugore wawe n'abakobwa bawe babiri bari hano, kugira ngo ejo mutazavaho muzira ibyaha by'uyu mujyi." Agishidikanya, abamarayika babafata ukuboko, we n'umugore we n'abakobwa be uko ari babiri, nuko barabasohokana, kuko Uhoraho yari yamugiriye impuhwe. Babagejeje hanze, baramubwira bati: "Kiza amagara yawe, nturebe inyuma, ntugire aho uhagarara muri iki kibaya cyose, uhungire mu misozi udapfa." Loti arababwira ati: "Oya nyagasani, dore njyewe umugaragu wawe nagize ubutoni mu maso yawe, kandi wangiriye ineza ikomeye, ukiza amagara yanjye. Ariko sinashobora guhunga ngo ngere kuri uriya musozi icyo cyago kitaramfata ngo mpfe. Dore kariya kadugudu ureba kari hafi bihagije kugira ngo nkageremo, nikanzinya cyane, reka abe ariho mungira maze mbeho." Undi ati: "Nongeye kukugirira ubuntu, sinsenya kariya kadugudu uvuze. Ngaho rero ihute uhungireyo, kuko ntacyo nshobora gukora utaragerayo." Nicyo cyatumye ako kadugudu bakita Sowari, aribyo kuvuga Kanzinya. Izuba ryarashe Loti ageze i Sowari. Nuko Uhoraho agusha kuri Sodoma na Gomora imvura y'umuriro uvanze n'ubumara biturutse ku ijuru no kuri Uhoraho. Atsemba iyo mijyi yombi n'ikibaya cyose, atsemba abaturage b'iyo mijyi n'ibimera byose ku butaka birakongoka. Umugore wa Loti aza kureba inyuma, ahita ahinduka igishyinga cy'umunyu. Aburahamu azindukira aho yari yaraye ahagaze imbere y'Uhoraho, yerekeza amaso kuri Sodoma na Gomora, kuri cya kibaya, abona umwotsi ucucumuka mu butaka nk'uva mu itanura. Nguko rero uko Uhoraho yibutsa Aburahamu, ikavana Loti mu byago, igihe irimbuye imijyi y'akarere Loti yari atuyemo. Loti n'abakobwa be. Loti azamuka ava i Sowari, ajya gutura mu misozi yirengeye, ajyana n'abakobwa be babiri. Yatinye rero gutura i Sowari, ahubwo yiturira mu buvumo we n'abakobwa be uko ari babiri. Umukuru aza kubwira umuto ati: "Data arashaje, kandi mu gihugu cyose ntaho tuzabona umugabo ngo aturongore nk'uko bigenda ahandi hose. Ngwino tunyweshe data divayi maze turyamane, kugira ngo dutume data asiga imbuto." Iryo joro batereka se divayi, umukuru ararana na se. Se ntiyabimenya, ntiyamenya igihe umukobwa yaryamye n'igihe yabyukiye. Bukeye umukuru abwira umuto ati: "Dore ejo nararanye na data, twongere ijoro tumutereke divayi, uze uryamane nawe, bityo tuzaba dutumye data asiga imbuto." Iryo joro nanone batereka se divayi, umuto arahaguruka ajya kuryamana nawe, se ntiyabimenya, ntiyamenya igihe umukobwa yaryamiye. n'igihe yabyukiye. Abakobwa ba Loti basama inda batyo bazitewe na se. Umukuru abyara umuhungu amwita Mowabu, ni we sekuru w'Abamowabu bakiriho n'ubu. Umuto nawe abyara umuhungu amwita izina rya Benihami, ni we sekuru w'Abahamoni bakiriho n'ubu.